Ben. Amazina yanjye ni Diane Ingabire. Umushinga wanjye ni ukurwanya ibiyobyabwenge, cyane cyane mu rubyiruko. Niba mu gihe kingana n'umwaka umwe harabonetse 2 miliyoni n'ibiro by'urumogi na litiro 1 y'inzoga z'inkorano, n'abantu basaga 300 higanjemo urubyiruko bakoresheje ibiyobyabwenge bagashyikirizwa ubutabera. Umukobwa wanyu Bizengarame Kidobya, nkaba ndi mu irushanwa rya Nyampinga Miss Rwanda 2021. Projet yanjye akaba ari ukuzahura utubari twazahajwe n'icyorezo cya COVID. Nkaba mbijeje ko nimuntora nzabafungurira amaboîte ndetse n'utubari, tuhatwike hahire rimwe, n'ubundi nta bukwe tuze gukora. Guma mu rugo mama, guma mu rugo yo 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 yo, guma mu rugo mama, guma mu rugo yo yo yo. Fata indorerwamo maze wirebe, wirebe, ugume iwanyu mu cyumba, ugume iwanyu mu cyumba. Me say indorerwamo, fata indorerwamo, indorerwamo, fata indorerwamo, guma mu rugo. 700,000 kongeraho ibindi 700. Ubwo byaba kangahe? Byaba ibihumbi magana miliyoni n'amafaranga. Miliyoni ni iki? Miliyoni n'300,000, 200 gutyo. Ufashe 700,000 ukongeraho magana Mbese ubwo arindwi. atari, oya, miliyoni ntabwo irageramo, ko miliyoni n'500,000. 不想承诺，缘分尽了，你别过头。如果还有什么值得我逗留，我想是你爱过我。只是路无尽头，都是路过，什么感受我能带走？眼泪可以不流，心碎不能救，看我能否。 Ukuze Petero aravuga ati: "Mwigisha, mwigisha, sezerera abapampe batahe, dore amahayi yaducuranye, mwigisha." "Dore dusigaranye ibibaba bibiri, amafariyo yashize." "Yego mwigisha." "Kandi sinzi ko bwacya tukiri hayi twese." "Gengo gengo, ukwizera kwanyu kurihe? Ntabwo muzi ko kwa Data wa twese ibintu byose ari wane?" Ni igitangaza. Ntibyumvikana. Urahenze. Reka. Urahenze, my friend. Hi, tugahura uvuye muri salon za fake ngo uranyibuka hafi aha ngaha. Genda ujye muri salon nawe, tuze duhure, tuvuge tuti nibura ibyo nakubwira wabyumva, ukuntu umusatsi uhenda. Umusatsi urahenda wangu. None se rero? Ntabwo uzi ko nashobora kuryama uko nshaka buriya? Ubigenza ute? Ndyama uko nashaka. Umukobwa wanyu Bizengarame Kidobya, nkaba ndi mu irushanwa rya Nyampinga Miss Rwanda 2021. Projet yanjye akaba ari ukuzahura utubari twazahajwe n'icyorezo cya COVID. Nkaba mbijeje ko nimuntora nzabafungurira amaboîte ndetse n'utubari, tuhatwike hahire rimwe, n'ubundi nta bukwe tuze gukora. Urahenze. Reka. Urahenze, my friend. Hi, tugahura uvuye muri salon za fake ngo uranyibuka hafi aha ngaha. Genda ujye muri salon nawe, tuze duhure, tuvuge tuti nibura ibyo nakubwira wabyumva, ukuntu umusatsi uhenda. Umusatsi urahenda wangu. None se rero? Ntabwo uzi ko nashobora kuryama uko nshaka buriya? Ubigenza ute? Ndyama uko nashaka. Niko wambwiye ngo ibyo uzakora ngo abantu bazumirwa, ngo nanjye ubwanjye nzumirwa. Ndumiwe koko, ndumiwe, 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 niko wavuze. Oh my God. Ariko inzara. ikaryana, inzara ikaryana. Buriya mana nuko utaba inahangaha ngo wumve ku nzara, ariko ubundi inzara ndakurahiye, inzara iraryana. None rero mana turakwinginze, turagusabye ngo uturinde kirogoyi iyo ariyo yose aho yava ikagera, uyiturinde, uturinde abavumbyi, uturinde abaza kudukomangira ngo tubahe ku biryo, uturinde n'ibiki byose byose. Yewe yewe yewe, umva kandi kiri kubivuga ngo papa uremerewe ko umutekano naza ndamu umukuru w'umuryango. What? Usumba ibyo byashoboka ute? Ibyo ntabwo byashoboka rwose. Aya ibyo ntabwo byashoboka. Papa urabyanze. Papa nyara ku buriri. Gira icyo nsaba, umva nsaba rwose n'izina ungira unsabe rwose, ndabiguha ariko ugabanye kuneza abantu. Uzi ko umutekano agiye kuza, mfasha. No mu kadobo nyaramo. Excuse me, miss. Excuse me, miss. Yes? Can I have your phone number? My phone number? Yeah, your phone number. I'm married, I'm sorry. Are you asking me my phone number because of the car, or do you like me? I like you. I'm sorry. I'm married then. You are the body mass of my eyes. When you touch my heart, you become my syllabus. I am mathematically calculated, geographically located, historically remembered, biologically functioning, chemically reacting, physically fit. But don't forget one thing, economically budgeted. Nta na rimwe nta nubwo nshobora kwiyiriza kuburara mfite ibyo ndya. Ntabwo uzava ngo ugiye kugera igihe cya Yezu ujya kwicwa n'inzara, kuko Yesu yari afite misiyo yamuzanye ku isi. Babiloni yifata uyirambure hejuru y'inyanja uyikubite ikinyafu, nihadacikamo inzira takasa umenye ko ndi idage. Ubwo Mose abigenza atyo, inzira biraboneka, ahindukira yitonze ati bantu b'Imana twimanukire. Naho Farawo kubwo kutihangana avuga mu ijwi riranguruye ati basirikare bantu niki niki n'ubundi nidutaze gukora ubukwe natwe twimanukira. Ubwo muzi bakimara kwimanukira ibyabaye, ubwo nyine haje gushya gusa. Sha wa musore twakundanaga yanciye inyuma, ariko nashakanye na papa we. Mureke mbabwire, papa yamutegetse kujya anyita mama.